utwemerere tugushimire amashimwe ibyo twagezeho. Reka turagushimye Uwiteka Imana nyir'ingabo kandi Mwami Imana yacu, turaguhimbaje. Uri Imana igira neza, urera kandi urakiranuka. Haleluya. Amen. Turungura ubutaka bwacu, duhinga neza. Turamya Imana, duhinga neza. Turi bande? Abafite ibyiringiro. Murakoze cyane. Bikorwa Diyoseze ya Cyangugu, nyakubahwa n'ubutaka Imana yaduhaye. Tubikorana kandi ubugwaneza, tuzirikana bagenzi bacu, tuzirikana inshingano yacu dufite nk'abahinzi. Ubu mwahawe ubumenyi igihe cy'amezi 5. Muri ikintu kigora cya mbere ni ubumenyi buranahiga. Rero murabubonye abandi barabumenye, tugiye kubabona hepfo mu mirima mu giturage. Uwacu wa mbere bamwimikiye aha, kandi muri paruwasi zikora neza hafi muri byose, muri gahunda zose z'itorero paruwasi zikora neza, iyagirira umusango isoni kandi tubatezeho umusaruro. Si ukuvuga ngo umusaruro dukeneye hejuru, ariko twumvishe ko mubayeho neza, ko muhinga neza, ko mutuzi. Wese tugende ku ijambo ry'Imana, bityo abazajyayo ni bande? Ndavuga ati Mungu nazajya aho Munyagatete sambu yanjye iba mu maboko y'abahinga. Abahinga barakize tuzu kuducurama. Nk'uko uyu mushiki wacu yavuze, umurima mutoya ububyaza umusaruro ukagutunga n'umuryango wawe. Yarabibonye, uraje tubereye. Ugasanga harimo beterave, ugasanga harimo za karoti, ni ibintu bishimishije. Ugasanga bafite imirima itwikiriye, irimo imyaka myiza, ni ibintu bishimishije guhesha Imana. reka tugushimire ibyatubayeho, turagize n'ibiri imbere. Mana kuba twe tutarimurwa ku isi, kuki dufiteho imigambi myiza. Reka dukoreshe uburyo waduhaye, dukora ibijyanye no gushaka kwawe. Ni wowe udushoboza gukora ibyo abandi babona nk'ibikomeye. Fumbire n'ibindi byose Tuzaramana dusangira ibyo